Imana yabonye inka. Iki gisigo kiri mu bwoko bw'ibyanzu cyahimbwe na Rukomo rwa Bugihugu ku ngoma ya Mibambwe wa gatatu Sentabyo. Iki gisigo ni ihogoza mu mvugo y'ubusizi. Nk'uko tubizi mu muco w'Abanyarwanda ba kera, inka yari ifite agaciro ko mu nzego eshatu. Urwa mbere, inka zahejaga uzitunze icyubahiro mu gihugu. Urwa kabiri, inka nizo zari ubukungu bw'ibanze mu Rwanda, mu bitunga abantu. Amata, amavuta n'inyama by'inka byari hejuru y'ibindi. Urwa gatatu, ntabwo twakwibagirwa ko no mu muhango wo kuragura, amapfizi y'inka ariyo yavagamo amamana araguzwa igihugu. Iki gisigo kirimo ingero z'iyo mimaro uko ari itatu. Amateka y'inyambo mu Rwanda. Indamukanyo nkuru y'Abanyarwanda bati amashyo. Uramukirwa agasubiza ati amashongore. Ntabwo ari amashyongore, ahubwo ni amashongore, bivuze ko yishimiye amashyo yifurijwe, agasubiza ko azagira amashongore, amacumu yo kurinda ayo mashyo. Inka zigaragara mu ngeri eshatu. Ubwoko bwa mbere bwari ubw'inka zari zubashywe ku rwego rwo hejuru zitwaga inyambo, n'izindi zisanzwe umwami yeguriraga ingabo na rubanda zikitwa inkuku. Hakanaba n'inkungu. Inkuku zarangwaga n'umubyimba muto ndetse n'amahembe magufi, bitandukanye n'inyambo zirangwa n'amahembe maremare, umubyimba mugari ndetse zikaba ndende. Uko zari ziteye n'amagingwa ya biziharira ubwiza no kugaragara neza kuzibonye wese. Inkuku, inkungu, inyambo. Reka twitindire ku nyambo. Inyambo, igice cya mbere bafataga inka z'inkuku zikabangurirwa ku mfizi y'inyambo, izivutse zikitwa ibigarama. Ubwa kabiri bagafata ibigarama bakabanguriza ku mfizi y'inyambo, izivutse zikitwa imirizo. Imirizo yabangurirwaga ku mfizi y'inyambo ikabyara inkerakibumbiro. Inkerakibumbiro yabangurizwaga ku mfizi y'inyambo ikabyara inyambo y'ingegene, ariyo yabaga inyambo yuzuye. Imana yabonye inka. Iki gisigo kiri mu bwoko bw'ibyanzu cyahimbwe na Rukomo rwa Bugihugu ku ngoma ya Mibambwe wa gatatu Sentabyo. Iki gisigo ni ihogoza mu mvugo y'ubusizi. Nk'uko tubizi mu muco w'Abanyarwanda ba kera, inka yari ifite agaciro ko mu nzego eshatu. Urwa mbere, inka zahejaga uzitunze icyubahiro mu gihugu. Urwa kabiri, inka nizo zari ubukungu bw'ibanze mu Rwanda, mu bitunga abantu. Amata, amavuta n'inyama by'inka byari hejuru y'ibindi. Urwa gatatu, ntabwo twakwibagirwa ko no mu muhango wo kuragura, amapfizi y'inka ariyo yavagamo amamana araguzwa igihugu. Iki gisigo kirimo ingero z'iyo mimaro uko ari itatu. Amateka y'inyambo mu Rwanda. Indamukanyo nkuru y'Abanyarwanda bati amashyo. Uramukirwa agasubiza ati amashongore. Ntabwo ari amashyongore, ahubwo ni amashongore, bivuze ko yishimiye amashyo yifurijwe, agasubiza ko azagira amashongore, amacumu yo kurinda ayo mashyo. Inka zigaragara mu ngeri eshatu. Ubwoko bwa mbere bwari ubw'inka zari zubashywe ku rwego rwo hejuru zitwaga inyambo, n'izindi zisanzwe umwami yeguriraga ingabo na rubanda zikitwa inkuku. Hakanaba n'inkungu. Inkuku zarangwaga n'umubyimba muto ndetse n'amahembe magufi, bitandukanye n'inyambo zirangwa n'amahembe maremare, umubyimba mugari ndetse zikaba ndende. Uko zari ziteye n'amagingwa ya biziharira ubwiza no kugaragara neza kuzibonye wese. Inkuku, inkungu, inyambo. Reka twitindire ku nyambo. Inyambo, igice cya mbere bafataga inka z'inkuku zikabangurirwa ku mfizi y'inyambo, izivutse zikitwa ibigarama. Ubwa